Nzabandora. Mwiriwe. Mwiriwe mutera. Nzabandora yara. Reka naho hano. Yagiye yara. Sinzi yabaga aho abagabo se baje mahame. Aho yagenda hazi. Sawa, kwa Nzabandora nawe nida. Mwiriwe mwana we. Reka umwana wanjye kuje kare. Kwirukaniye amafaranga. Rega mama, ku ishuri bamaze iminsi batubwira iby'amafaranga y'ishuri none uyu munsi Kwawe narabimubwiye. Amafaranga yiwe ayamarira mu nzoga. Mwana wanjye se kugira ngo mugeze ihangane ugende ubike amakayi wiyambure naza nzajya mbibumbe turebe ko hari icyo yadufasha. Turebe ko wasubira mu ishuri. Twanyicara impande ukankorera iki wowe? Kuba amafaranga y'ishuri none ku ishuri narabikora. Reka nanjye mbicaye iruhande ntabikora. Ariko se mwana waretse kuntera agahinda nk'ako so ajya antera. Ariko ubu ngubu koko muragira ngo nziyahure. Nibyo mushaka? Urugo rwawe narwo rumaze no gutashya. Maze ndasize biyeza. Hahiye koko. Maze no gusaza yewe simbi. Maze wa mugore noneho wariyora. Yirimeze ya mugore nkunda. Reme mugabo mwiza. Remeze bitayoye icupa rimwe ryonyine. Niryo ryatumye. Yonyine ni ryonyine ntabwo ni rimwe. Ntabwo n'umuntu wansengereye. Ese muri mu bice aho ngaho ubundi. Muri mu biki? Wowe ntabwo uzi ibyabaye. Uririrwa inzoga mwana bawe ku ishuri nawe uri kumbaza. Tuhise usinzira. Usinzira ibibazo byagushiranye. Ibyamere nyine. Wowe ntabwo ubizi. Umwana wanjye aricaye wowe uri kwirirwa ubona amafaranga yo kunywera. Ngo ndebe uri kwigenzagenza utajya ku ishuri. Umeze ishuri baranyirukanye kubera amafaranga. Zamura ijwi ntabwo ujya ndi kubyumva. Uri kumbwira ngo ku ishuri baranyirukanye kubera amafaranga y'ishuri. Mu rugo banze kuguha amafaranga y'ishuri. Ngiye kubyikurikiranira. Uranyumva neza? Ndamuka nsanze uri kumbeshya. Nzakwereka. Komeza ugende. Bo ndi kugenda mbarura ingo zifite abana batiga. None se kandi namwe barambwiye ko mufite umwana hano utiga. Wahora n'iki umwana wanjye baramwirukanye twabuze amafaranga y'ishuri. Papa we nkawe yakamwishyure aratujyana ku tunywera inzoga. Ubwo se uri kumva nabye nkawe rero umugabo mugenzi we uhazamuganiriza ukumva icyo kibazo yuko hari icyo yamfasha nanjye umwana wanjye birambaje kubona yicaye. None se mubona biterwa n'iki? Mufite ikibazo ki hano mu rugo? Nta kibazo gihari, ikibazo gihari nuko agenda n'utwo afite akatunywera akatumara. No kujya n'isobe. Biragoye. Abahari kuwa kangahe? Nzaze mwirebe. Abahari ku isabato. Isabato. Wowe se ubu warugiye? Narigiye nanjye hariya. Sawa. Mubwire yuko nzaza kumureba kuwa gatandatu. Yego. Ibyo kurya n'ibirashya. Ugize ngo. What? Nta biryo bihari ntabwo mwatetse. Mbese nshikemo kabiri ntabwo mwatetse. Umufashe. uba wanyweye inzoga wariye n'ayo maburusheti nabwiboneye kuza Hahiye koko. Tuvugisha agacupa kamwe kamwe ejo nanyoye. Kuki utajya uvuga ati akira nawe sengisi ugeze uzabona ko byose nzabyikorera ku mutwe wawe. Iyo umutekana ibijumba basi. Ibijumba se hari ibyo ihe ko byashizemo twabimaze. Ikimbabaza n'umwana wanjye yabuze na minerivare yo kwiga. Naberekeye ko ntize se mbona ntabamwe. Simbatuze. Naberekeye kwitwa n'iki? Naberekeye. Ahubwo se wa mugabo y'amafaranga yumvaga mbwira ngo yazanye ari. Kandi yambwiye ngo yayagusiye amafaranga. Ntayamaye, amubizanye mwahuriye aho mutubara aho. Kantekiremo agashati ndaje njye kumureba kuko kandi sinzi ko twari twapanze kujya kugura mituweli. Ndahita nishyura mituweli. Gahunda ni ukwishyura mituweli, ubundi ibindi byose urabureba. Ndagaruka nishyura mituweli. Genda nzi ko yanayagwaye kuko yambwiye ngo yayagwaye. Yambeshye ariko ubwo yagira ngo atangurira. Baje mu kanya njye kumureba. Nuko nyine nakundi ngo ugiye kumureba, jya kumureba nyine aho muyatsinda ndahazi ngo mituweli se muyitangira he? Genda nyine umurebe iby'abagabo ntawabimenya. Umwana wanjye aheza aho ngaho atiga naho yamaraya mu nzoga. Yewe reka murebe aya njye nari nzi ko yaguhaye kuko yambwiye ngo yaguhaye, nari nzi ko yaguhaye. Ariko reka ngende ndahita nayama ndahita njya kwishyura mituweli ubundi yavuze ko yaguhaye we musangiye se ari kuza ayama ashaka we. Kuko yambwiye ngo arasize. Kuko kuragiye n'inzara usize muri uru rugo. Ariko se mwihangane ndebe ko mbona amafaranga. Mfite iki? Nta kintu mfite pe. Nta mafaranga mfite reka nyazane. Ngaho genda uyatsinda iyo ngiyo. Ndakuzi. Hahiye koko. Sawandora we. Iye. Wiriwe. Wiriwe. Niwe mushuti wanjye. Mvuye gukorera mu rugo. Umugore wambwiye ko utahari. Ko narimbiza aho usanga ko. Nari ndahangaha nyine. Usanga n'amafaranga yemaze. Ibi byose se ni ubinyweye? Yes. What? Reka mubire. Urashaka iki se? None se gabanya inzoga. Gabanya inzoga. Inzoga nta kibazo, inzoga zireke. Gabanya inzoga nzabanda. Umwana bamukuye mu ishuri. Yese ko ntize simbatunze. Nawe uje kuwusora nawe uba ntesha umutwe. Ntabwo nagutesheje umutwe wakubwira ukuri. None urambwira iki? Jyana umwana ku ishuri umwishyura. N'umwana ntabwo azi. Ngeze ko ntize. Nzabanda yagabanya inzoga. Inshuti wanjye. Ese ni ibyo. Nta mituweli, reba ibyo unyweye, reba. Ubu se hari n'igihumbi usigaranye mu rugo? Ugize ngo igihumbi usigaranye basi no mu rugo wahaye umugore. Gukora iki? Cyo guhaha akagaburira umwana wawe. Bariye ndabizi bariye. Ntabwo wabahaye. Ugize wabahaye. Ibi bintu koko ubundi se byose wabyishyuye. Sinishyura. Ntabwo wikopesha. Ese ubundi amafaranga uyakura umwera buri munsi. Yagiye kwishyura mituweli nsanga rezo yagiye ngo nibagiye kuruhuka. Rezo yagiye kuruhuka. Rezo. Iri ni rimwe. 1, 2, 3. Ayo. Igo. Ako mama. Abagore baragende. Utanuka. Basaguka mutaha. Tahe basi mu rugo. Hahiye koko. Uretse fata agakwetere ga. Ugize ngo yenda zambaye yewe. Wishyuye? Sinabishyuye. Seriveri yakwishyuye? Nabishyuye, ntabwo nabeshya, ndi umusaza. Narihaye. Warihaye ariko ruzakwambaza. Narihaye. Girimezi ya mugore nkunda. Mwiriwe neza. Wiriwe, none se wabaye itara? Ndaho ndashima Imana. Meze neza no. Ya mituweli wagiye kwishyura wayishyuye? Mituweli nagiye kuza mituweli. Irezo nasanze ngo agiye kuruhuka. Ugize kuruhuka nyine nabigiye mutegereje nanyoye icupa rimwe. Nicyo cyatumye umera gutya. Ntegereje. Nanyoye agacupa kamwe. Kamwe konyine. Kamwe konyine niko katumye umera gutya. Meze neza. Oya ntukambeshye. Meze neza nukuri. Ntukambeshye. Ubwo wasinze dore amafaranga yose wayanywereye wadusigiye inzara dore tugiye kongera kuburara ubusa. Ntabwo ndasinze. Ni kamwe nanyoye konyine. Wasinze ushobora gutananira no guhaguruka. Nzayishyura ariko n'amafaranga bagiye babaha. Mfa kuma ayasigaye nanjye. Mwaramutse kwa Nzabandora. Waramutse. Ariko se noneho. Dore ibyo ntunze ni. Umugore mwiza ni. Kugira hino tuvugane. Wowe urinde. Mudugu ni wewe. Umusore masigane muganire yenda aho hari icyo wamuha. Akabyumva. None se yenda afite ikibazo. Hano mu mudugudu ni wowe muntu utishyura mituweli. Yewe nayishyura ku gihe. Baramwirukanye ku ishuri meze bityo. Nareye neze nje ko ntize simba tu. Yewe ubona hari icyo mbaye. Ugize ngo yewe ubu rero ntitaye yuko wasinze. Umudugudu iyo umuntu adafite ubwishyu arabivuga. None wowe ntabwo wavuze. Ni wowe usigaye kwishyura mituweli na deni y'umwana. Na deni mujyane mu nteko y'abaturage. Ujyanye gukora iki? Imbere tugende. Bagize batese. Tugende urabibona. Imbere tugende. Bagize batari. Uraza kubimenya.